Amasimbi na makombe. Mhm. Si tuyazi? Ndashaka kumbwira amasimbi niki wo mbwira makombe na amaji. Amasimbi rero. Kiravava turihuta. Reka ere ku makombe. Ayena. Tubwira makombe. Ndashaka kumanyanga makombe niki niki. Amakombe se. Amakombe ni ijambo ry'abantu bakuru. Kana makombe na abantu bicara bakaganira ngo kana twabaye makombe wakino. Ese no turi kuganira. Mbira basimbi. Njya masimbi cyete ni impaguruka nkabereka ko nabameze. Yasobanure twumwe. Oya, ntabwo mfite uko nasobanura cyete ni impaguruka nkabereka ko nabameze. Ubereka makoburyo yego, amakombe yanyara nari mfite. Reka tubiyorere. Oya, reka njye nyabereke. Nabandi bantu badukurikiye batayazi bayamenye se ko numva umeze nkaho uri kwibariza. Erego uri kubariza bakurikiye twa. Ngaho twereka masimbi. Eh, na hindukize kamera nyabereke. Nu, mwereka kutasarebe turwembe eh arashaka kumenya ko nasarebe turwembe nge mukubitira ibarabizi akwasi byo nibica kuzaka bwo izana bomba ni bomba reka tunje duhikaze uri kureba xlarge twizera kumeze bom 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 hanyuma uyu munsi ibintu ni fantastic ibintu ni cocalastic ibintu ni spray rustic ni sweetistic eh yo bavuze ngo ni ko ibintu sibaje bavuga ngo ni fantastic urumva atarimo fantastic. Ariko kucyo ya gemo koka biba koka lastic aho njya numva bamwe na bamwe banavuga ngo aho uri parting ngo number 1 umva ubwo na musko buryo avuze ngo harimo afata wagivuga ko harimo byeri cyangwa mitsi cyane iki niki eh unwiyi hariko ariko njye umva wakina njye inzoga nka ntago nazikweretse koko uje mu rugo zawe nago azi ibintu byawe byahita biba premium stick yako nuzagishiramo amafata mafata gihe advance meetingistic ni meetingist ariko riza we ni konyagistic oya ni fantastic eh ubwo so episode uyu munsi tujye kuba tuganira n'aba bantu babiri murabaza cyane nibwo bwa mbere muhuye iyo twamaze ariko se kuvuze ngo nibwo bwa mbere duhuye mu kiganiro niba duhure mu kiganiro nta nubwo duhura no mu rusengero nibwo bwa mbere ariko si bwo bwa nyuma no mu abantu basengana barahura Nako tuzahurira iyi. Mere wabapampura muzi. Eh. Umuzi gute sasa. Nibanze nansuhuze mfasha rata. Ashira ariko mfasha kureba. Yewe akubunenda nakosheje. Reka mbe nihanagwe ndongera ngusuhuze. Ariko impamvu ndi kongera ngusuhuza. Eh. Nukubera yuko hari ibintu taransobanurira. Kandi nkene ndabikeneye kubi. Ndashaka kumenya iki niki. Eh, ni vuga. Kubera ko burahari ukuntu munavuga ibintu. Ukumva ibyo bintu ukumva birashyushye ukumva bimeze nk'aho bishyushye ariko naguze impamvu bishyushye n'aho muzi cyo bishyushye urashaka kumenya iki rero wa muswa iki bisobanura iki niki rero nago nabigusobanura kubera ko nago wigeze utana uzagura bye bagwamenya rivari zo oya we oya da unuka uri kutwoshya se umva wakintu urimo kutwoshya uzabwira ababye bagwemenya ndashaka kumenya urimo kutwoshya umva nyiri ibintu ngubwiye azagwe menya rivari ze mwigishe iki azamenya menya rivari mafara y'ishuri wakintu Baza gwa madara. Menye rivare. Nuse yaravuze ni merivare. Wako nje ni mukavuga. Vuga ibyo numva wakino. Urumva? Baza gwa menye rivare. Menye rivare. Menye rivare uze ngusobanurire niki niki. Ntago nigishiriza ubuntu nge. Oya, kandi ukimbira ngo nzu nsobanure niki niki. Baza nsobanura niki niki ngasanga ni ibintu bidafutsobanura. None se wakino nzagusobanura utarishyuye. Ako nyumvira wewe. Zabanzuza kwiga. Ako se ako kantu ka niki niki cyonyene n'icyo ushatse. Oya, si kiyajya. Aragira ati wakintu. Yajya.
wa kintu we bisobanura iki reka rero ngubwire gene ubwe we nibushaka kuzaza kwiga kwa mapapi oya uzabanza kunyaka ababyeyi babo hari kintu uvuze kimwe nange nabi kandi gisobanura oya hari kintu kimuvuze nabi kandi nange ndagisobanura naba pump naba pape oya ngendi aba pape umva gende kwa mama pape urumva nyina ntaga ari mama wa pape none ndinde ushaka kumbatiza ndewa muso ndashaka kumenya urinde nge nitwa mama who are you pe niki niki wose mama wa wati yewe mbandiye juru akintu akaje nge rwe kanza mukaba ariko mama wa pampe ari mwiza usibye iki kigerageze iki kigerageze ko kibamwe mwababaga ari cyo babashaka yo ana bashaka inda mpera iki umva wa kintu ana abimireko y'aba pape akaje eh aba mamaza abajya abakereguza kuvuma amazi garimo amazi gabakabitse yego kana akunuka reka wandeke mwumva urashaka kumva urayifite ubu nse mani barambazi umva kintu ako na nayi guhigira ubusenge na muziki wamuranye eh urumva kaje kandi aho gutakamena umva ko avuga ngo eh utazi abakobwa imuzungu wabo ngo yego warufite umupape ngo numupape da abaye naba pape naba pampe nyine naba subiramo nakugiramo kukona se ngo abapampe nyine nako abisubirishamo kuko nako twabyiganye oya nako twabyiganye rwose ako nyende kubikwigisha nako kubinyigisha nako twabyiganye nako twabyigana kandi mbimurusha nako bibaho nge ni bandi mama natwe twaje twigana n'abantu baturusha ihangano byemera ko mbikurusha na uririza muswa oya nta muswa none ngewe ndirapa ariko nuko ngo Liza wenda tujye twemera mama ako se wamufite ngai mfite akantu ko mwiryo ati kiza cyaye mama Liza nubwo ndiko kugura uzaza n'amafaranga nkwigishe kuvuga abapape uvuta imbere heza gacese ekaje yee ndumva neza nondo niko ndemera sha none none nabonye umukobwa wanjye barira mbabarira hano hose birimo sibibene ibene bya bindi bite bimera umva neza ariko oya hano kire kuvuga wakire uri wa neza Hamuno njangwarana nawe simashaka abapapa. Simbo ko waje ugahituka bafatana bara aho ngaho. Uwe murebe utuntu turi kuza kwibana. Turi kuza tubyimba. Mani nge mfite utuntu turi kuza kwipanura nge nari kumenya utwari. Turi kuza tukubyimba nanye. Yego. Umva rero ntago nigeze nkafatana abana n'abapape banje ntago nabafatana. Eh ubwo ni baba. Mani bu. Iyo ndi kumwe nabandi shima n'ikintu tuzayivamo tubishaka. Twibemo tubishaka. Ariko nta muntu uzakadufatana ariko umuntu ashobora kwibaza ngo buri social media wenda ko muhitinga mugaragara munavuga ubundi ari umuntu ushobora kwibaza ati se bundi Liza ukora iki kumbuga nkora iki eh nkora ibintu bitatu bretse manze niryoho gake banza niryoho gake nange nze niryoho gake kuko ndabona uhinduye ingofero kananye mpindura ikarisi bintu bihinduye isura man Eko nani? Ni sura ngwino rebe bibi. Yagwindira nange karisa man. Eh. Ako ariko ikintu kitwa ibintu bijyanye gahunda zijyanye n'ubusambanyi zibara. Mana ahindi ingofero. Kana imenduri karisa mwana. Bunange guhindura karisa kuberako ariko nawe mendura mayo. Iya mbere tose na mbere. Eh, bivuze ngo rirashisho rimwe rya mama papa niribona. Ubu mbamese nanga mendura sniper. Karashaje. Nago shaje asaza imyenda gaceze. Ashaje nyakuta gice. Yewe azi Kigali nyina azi Kigali ese kuki umubwiye ko ashaje arakara ariko umva nyina umubwiye ko ashaje arakara eregara kankubwire buriyo bavuze iby'imihoro iyo bavuze ibigaramye imihoro irarakara kibazo imihoro irakaye cyaye kagira ni nge babyibwirira noneho nanjye bankwambare sniper kubera kuba wanzengereje mana yambarira uyu nuko uzengereza niwe wabinumye byose Kandi ngo jwakino ari wo ntigitaka gusa mama wa pareka nkubwire
Gose pe nubwo ushaje usasanye tubere twiza. Ko tutubereze. Wakanze ndutukagira ngo nta muntu ungana nanjye waryonseho. Aramane gajya mbwira ko sa mpango adukorera kwibere wakintu. Right? Eh kanga nikora wumva. Uje babwira uti oya ariko reka mabwira. Nukore abajama mwiza bwa pampi byo. Oya riza. Uje mukora aho mwumve mama wa pampi yonyeje. Mane baba afite ubwoba bagira ngo tuzakundana. Mwakwicaye mukanaganira ijambo rye. Ubu nta mirongo muzi muri Bibiliya. Mwe nuko tutayimenya, tutayimenya. Tutayimenya, tutayimenya. Ntabwo, ntabwo kubera ko Imana yakunze abari mu isi, byatumye itanga umwana we w'ikinege ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahubwo ubugingo buhora ubwo ikintu umbe cya n'igi. Reka rero mubwire ariko se ijambo ry'Imana muryo ukuntu bari baravuga bati rero Uwiteka watugire neza muri ko aravuga ati muzabire amaso yanyu eko ntago muzabiryaho kuko muri abanyabyaha ariko reka nkubwire nta n'umuntu uramenya ko ndari umunyabyaha nta nubwo turame ubundi baho turere reka nimutubwire ngo ni Mariko mutubwire imirongo aho tubereye muri isi bakubwiye Bibiliya wowe mirongo aho tubereye muri isi ntabwo tuzi umunyabyaha uwo ari we kubera yuko ibintu twese abatuye isi dukora twese turabikunda hari n'ibyo dukora tutabikunda kubera ubuzima kandi ubwo buzima Imana ibibureba urumva ubwo rero Imana nibireba yaje gusubiza na muswa kabona ntago kuki nibe munakubwiye ijambo muri Bibiliya wagiye uryirebera icyame nibirevuza ntagavuze igiti ntagavuze inyoni ariko ngiye reka nkubwire gusa mbabwire muri Bibiliya hari ikintu kibazo cyabayemo ngiye rwose biri busanzwe ibindi byose ndayemera nta nicyo nyihakanaho ariko ngiye uyu munsi namenye ikintu manibu numva kiranyumije ngo kugira ngo abantu bo ku isi kandi nabwiye n'umuntu w'umurokore uri hejuru uri hejuru ukazi yari yagusuye iwawe umva uri hejuru wapi yabivuze ndi kwiyumvira na kwa kundi uba wifiriye kuri botike yo kwigurira ikintu uvuye kwigura ubugari nari nibyukinze ari nyi rwose wagira ngo waruhari nari nifiriye kwigurira ubugari nari naraje agasosi k'inyama wumva nari niraje agasosi k'inyama mvuye kwigurira ifu ngira ngo nufu mba nkubitanye n'iki n'uwo mukecuru sanga ahagaze ku kazi k'umwejenti urumva arimo agura amayinite nanjye ndimo ndabikuza arangisha usukuntu yahise avuga sinzi ibintu bavuze by'Imana ahita avuga ngo rero buriya ngo Imana bari kuvuga ibintu by'abantu ukuntu bagambanira abandi abaravuze ngako rero ngo buriya ngo Imana ngo buriya ngo Imana ngo ifite ukuntu ngo ifite ukuntu ngo ari iz'ubwenge cyane numurakore byatari wo hejuru wo yari yamambare yayisavuga yari yamambare bera muri sniper zanjye uwo mukecuru yayisavuga urumva ngo Imana kugira ngo itandukanye abantu ngo ngwindi yamambare bera muri sniper zanjye batangiye utwaturo n'iki ni igiswahili kirundi kigande ibintu nk'ibyo nyine abaye umunara wa Babeli eh ngo habayeho umunara ehe urakoze cyane ngo yibabeli iyo rero turabizi cyane ahubwo wowe ngo birangije buretse nyine mu kintu buretse mu kintu cyatumye numva njyewe anci intege muri bibi kanya nkuvuga yayisavuga uvuga muri muto umuravuga neza riza yayisavuga nyine reka kuwa bundi mwa ndetse nka zibara neza ko numva mufite ikibazo mwari mwe mwazivuze hari bo bazibonye mwari mwe mwakotoye zigire vavanga uri kumva abaravuze ngo habayeho ngo umunara wa Babeli none ngo abantu barabwirana ngo reka tuwubake ngo ugere hejuru none ngo tuwurire ngo turebe Imana ngo tumenye ibyayo ngo Imana nayo ihita ireba urumva ngo iravuga ati aba bantu uraza no kutubwira isomo iyo uwo murongo buretse nyine wumve ngo Imana irabira iravuga ati abantu bashaka kuza kundeba bashaka no kunkorera ibindi bintu bitari byiza ubu urumva ready Imana yagize ubwoba uri kubyumva aho hantu Imana yagize ubwo none se nyina w'abapa nimba bakubwiye ati rizashe hano uretse wumve bizana na manibu baje hano genda pole pole bakubwiye ati rizana na manibu baje wawe ukavuga uti aba bantu nibaza hano bashobora kunkorera ikintu kitari cyiza twaguhamagara ngo tuyobore ugahita utuyobya already wadutiye erega nanjye nibyo nababwiraga nisi utuyobya nibyo nababwiye ngo
muri Mariko aravuga ngo bazabirebesha amaso nago bazabiryaho Mariko muwe murongo bagiye bareba bazamuka ariko umurongo bundi ugena hera ngo abibiriya konere muje mba specific ese watubwiye ngo uri sniper sniper nase nyera umve njye wa muri rero ukatubwire sniper ariko kuki mukunda kubaza ibintu kandi mutabifite nabo rashaka sniper ze nzazi kuremere za kuremere isho rimwe nawo reba sniper Rega mama wa pampu banze shisho rya rimwe ritabona. Arashaje. Yewe ni sniper mba nambaye mana. Iyo shaje ubushaje niyo ugenda ubushagera. Yewe sniper rero sniper bundi bisobanuye umuntu utari kuhabona cyane. Eh cyangwa kwabona. Ariko ndebera ibisatsi yo kwari umuji. Umva nyina wa kintu. Ubundi sniper rero. Nta muji yashaka kimwe none yabaye itatu. Bisobanura ngo ufite ijisho rimwe ariko ureba kure. Kandi ngo urumva? Ufite ijisho rimwe. Ukanje bwose baburi muri rya rindi nibyo arebesha ntangira ni ka sniper negenda nanese nimba yufite ijisho rimwe ubwenge bwose baburi muri humye kuko umuntu bavuga ngo bamuciye muri humye none se nyine kuko bavuga ngo bamuciye muri humye ubonaho ko muri iryo nahacanka gukiye iyo bavuze ngo umuntu yaguciye muri humye baba basobanuye basobanuye ngo yaguciye muri humye ngo akiba umugore ngo cyakiba umugabo urumva Yeah. Okay. Reka tubaze rebano ibintu ndi kukubaza ibintu ukavuga ati ibyo bintu uri kutubaza ni ibiki. Reka mbabaze ibintu bisobanutse. Bivuganye. Sasa tuzi ni ni ibintu bibiri muraza kudufasha. Tuzi amasimbi n'amakombe. Mhm. Si tuyazi? Ndashaka kumbwira amasimbi n'iki wowe umbwira amakombe n'amaki. Amasimbi rero. Reka vava triota. Reka yere ku makombe. Nae na. Kugira amakombe. Uwe kariza abanza avuga amasi. Cerago ni twa kariza we. Utwizazi. Tena ngo njye ari twakariza. Witwiriza amahero. Yani twariza we yiza. Iriza ariko nozariza abyeyi bawe. Uvuge neza witonze. Buretse abanza avuga izina rya nyine sa yitonze. Ngo bavuga ngo Liza. Liza. Ariko Liza nozariza abyeyi bawe. Cyane cyo cyane. Nzabariza nzabariza mbakuye. Kubera ko bakuremye neza. Nzabazura se. Umva nyine wakira. Eka za. Uraje kumanyanga bakombe ni ikintu iki. Wakiwa. Ubukombe se. Ubukombe. Amakombe. Amakombe se. Amakombe ni ijambo ry'abantu bakuru. Kandi amakombe ni abantu bicara bakaganira ngo reka natwe twabaye amakombe wa kintu. Ese ntituri kuganira. Amakombe ni abantu begerana bakaganira ati twaganiye nk'ubukombe. Njye amasimbi cyete ni impaguruka nkabereka ukuntu aba ameze. Buri ari ariyo masimbe. None se yakweretsa yase. Ariko amakombe nako twasobanukiye. Gene kugwe ko amako kanu kasubishema kashi mana. Eh. Nako twongera. Ugira ikose ryo kusubisha. Oya, njye utubwire ni basi nako twongera. Amakombe ariyo ni Amakombe. Amakombe ni babantu bica gutya bakaganira. Bare mutungo wabo nk'ibi ni mitungo y'u Rwanda n'abantu. Amakombe bisobanya kuganira n'abantu neza utuje. Ukoreye ibikorwa wakoze ukare ubworozi ufite ubanza ari ibyo taba byose wakinwe niganye nabo ubanza ari ibyo nese ko bivuzwe na jaja reka tukubaze ntabwo twiganye kuki uri kumwita jaja ariko kwita jaja wa nuko ari mucecuru rega nge mama wa papa ntabwo tungana ni ariko nge waba mucecu akuzi kuri kuri nge wenda cyayi kinana ariko reko wa mama wa papa niba utemera yuko ngewe Uri umucecuru. Uri kumwe. Ngire bya nkwaro bisubiremo. Kibazo uri muri uri munatuma ba uri muramisha. Bisubiremo. Uri muramisha kandi uri umwana muto. Oya. Niba uri umuntu umva nyine wa kintu. Ngire bya nkwaro bisubiremo. Bereke ko bishoboye na. Oya ngire bya nkwaro bisubiremo. Asha kujya umwereke iki? Nimba uri umwana muto ibyo nkwaro bisubiremo. Mwereke ko utaserebetse urwembe. Eh, asha kumenya ko naserebetse urwembe. Njye mukubitira
Ubundi kuvuza ibitabi bitabi n'ibisobanuro iki wa muswa bya bindi bya bindi bitabi byinshi cyane hari iryo rinwa bitari byinshi we yange numvisha avuga ngo nku bitabi ukuntu uvuga ngo bitabi umva nyine wa kintu kiye na tabi narimwe ngo natati mwenzaga gusa urumva akuna nabagabo bafite ubwanwa bugeza gutya suniki bafite suna eh akundana n'ababa budi urumva wa kintu we urumva sha ariko mama wapa gira uyu mukobwa aracyari muto mugira inama kuko sometimes abakeneye inama z'abakuru aha se nawe ne cyankundira buri kariko nyikugira kiyo ni inama namugira uno mwana harashyushya ranakeye afite na afite zegebe z'inyuma zirakubita ariko akoraho turebe niko ibintu rero kuba ni ibi ubundi cyakora cyo nkundira abakobwa b'abanyarwanda baroroshye ako yigenda akagitsa zafungisha abakobwa wa pampara nyina pampe jaja tuzara abakobwa ari kumubwira inama tuzara cyo bintu cy'ibiti gisaka cye wacyo barabakobwa atera bashaka ko nzabona bagasiriza mwi oya ngera batazege bo akintu oya ngera bashaka ko nzajya nzibatigisiriza mwibanga ajye babamagara kuri nimero yanjye 0 7 8 72 538 5 0 ubundi hashye ubategesereza ibanga ryose hanze n'ikeneye hanze kuwa yampaye nk'ibyo bintu urumva ari ibiki mama wapa ibihe urubyiruko ruhamagara ruvuga ati mu mamagara nze ngomba ngomba bidashishikariza ubusambanya abantu nyine reka ubusambanya se kubyina no gusambana n'ibindi mva nyine reka ngiye mvuga wakintu uyu mwana oya nawe n'ubabari n'abantu muzigo we yagomba gutanga yego ra ako n'utanga wabisabye bafana murumva uyu mukobwa umufana wanjye ufite gahunda yo gukenera ko mubyinira nka modensurira nka mukomagura ajya mpamagara kuri iyo nimero yanjye bari ntabwo biganisha ku busambanye mama wapa yewe ibintu ndi kuvuga ibyo bintu biganisha ku busambanye ariko nibaguka gusambanye uzajya umuntu uzajya kurega wayagufashe ku ngufu kuko nubihamagari ubusa ku ngufu ndahafite
kungufu dore naha ni nyuma ndahafite se ari werekanye hehe tazaza hehe na papa ariko riza waretse ibintu byo ariko tuganire wikomeza kugenda nanyereka kungufu uje numva bahavu umva banyine kubera yakumva nkumva umukobwa umwe atinge bampaye inzoga bamfata kungufu nange inzoga nasinyweho nubwo nakizimo ndashaka ko banyereka kungufu ndashaka ko umuntu uzongera kunwarira abapape ngo barafunza ngo ba niki niki niba wagaragaje ibyago gereko bazagukore neza avuga itangande mukora ariko wowe none umugira inama kukurumva ibintu ashaka gahunda afite yo kuganisha abantu ntabwo yumva inama namugira namuga niba yemeye akahamagara abapapa urumva hari nge ngo bazamukorere ngo n'icyuzo ngo bango haba nange we ntazagira umuntu ateze ikibazo ngo avuga ngo koze ngo yaje ngo aramfata azikorera umusaraba we eh we ntagara umusaraba kurongora umunaga umusaraba mo ndabimwiyamye natakurya kandi papa iyo umuntu yumvisha ibiganiro byawe ko akubona ko wenda wenda nagukuze naburetse ariko mbaze ikibazo nange nkubaze ntukajye utubaza tutakubaza suko se kuvuze ntukajye utubaza tutakubaza ntukajye utubaza tutakubaza utubaza za urumva uri kumva ubone kuvuga ngo umuntu ngo niba murongora ngo wamurongoye ngo akajya kumurega ngo mama wa pampa aravuze ngo umuntu nandongora ngo sinzaje kumurega mama wa pampa iyo umuntu yumvisha amagambo yawe cyane keshi na keshi mu biganiro hirya no hino ukunda kugaruka cyane cyane ku magambo adahesha imana icyubahiro ko se wa mukoboyi we urashaka Imana ye wandemye oya ino ni gare bushakunanya n'uwiteka kandi rya ni ukurikirana ibiganiro bya mama wa papa ko sereka nguzi irya ni gimwijuru irarenze nge ni mama wa papa se nyamindu karozanya n'uno mukobwa wa mwijuru wa kintu uwiteka mugara ndaza abateranye mukobwa wa gutunza kabugize imyaka 48 ndabana mama bashakunanya eh mama wa papa ufite imyaka 48 nyamana wa kintu ndakangubwire imyaka 48 ni swift umbwire iki kushaje Hashaje. Burashaje. Yego ko papa ariko akobwa afite. Akobwa afite ngo ngwazangara nawe. Oya iya mini unkoreho nkwe. Nago ngukora kubera kuri kunyanuza. Iya mini ukora kuri ribere. Uri kunyanuza amaboko. Iya mini. Wamasisha kumuntu nyanuza amaboko. Kana amaboko. Ni amaboko. Ni amaboko manene nyenengewe. Amaboko manene cyane. Ekare kabe. Ako nyina yibona. Eh ndabibona mbona mbona. Ako se muzi kitusa cyane gisigaye kibyina nk'icyarutambi. Eshusha mwana mane bo. Rutambi sabe ikora atagize gutareba nange do. Atari by'amabere. Mane mbo mwanze mureye kuntu igitusa cyane gisigaye kibyina nk'icyarutambi. Do. Wekene ngo kundira rero. Ukunda kubereka ibyiza biri imbere. Eh, se cyane. Ubonderega waje bare. Niba basa ubwenge mwakore imbere. Wabo ubwo wakintu. Niko mama papa abantu bakagira gutya kuri commentaire yati umukecuru avuga nako uyu mukobwa avuga ibintu bitari byiza. Nako ndi umukobwa ndi Miss Mary. Urumva? Mi? Miss Mary man. Urumva? Kwiriye ko vunyita mu kaba zagiye naragumbuye kandi n'icyoshye wakintu. Eh. Cyane Miss Mary. Miss Mary. Yego. Miss Mary ko kuri na tatuaje ugira dore umukobwa ama tatuaje afite. Tatuaje ko nzigira kubimera. Zigira kubimera wakintu urumva sire umuntu uzikeneye ziza kure umuntu uzikeneye utazikeneye ntabwo zibona mpano ibyo bintu washyize ku musatsi wabyita gute ibi ngibi se yabyita amafara madora bino nta muntu ubikira wakennye nta mafara nta madora wakintu ntabwo byanze umusatsi nawe urahenda mana abantu bose bariyogoshe ariko mwatinyanye ako dutinyana twatinyana gute nase bagiye ngo dutinyana iraganye na bapanse nubwo bwose afite amafara madora kandi ngiye na musatsi fite ikibazo imisatsi yabaye itatu ari umukara ari wakaki ye ndure fasha munza kuba wayibonye fasha kureba sha ubonanye manyanga muyibone singingili Buri manyanga manya abafana banje babone mfite imisatsi itatu nina ko ulabesha we fite dine wagi abesha we ariko rero wese mwaje muri showbiz murarya uranywa nine ibintu ana umusatsi umwe iruva kintu ana kabone wose wose mwe nawo namamfara namadora umva se ibintu bavuga kuri izi mbuga nanone kuri mwebwe riza na mama wa pampa bakunze kubivuga cyane ngo mwaje ku mbuga zirabahira mubona amafaranga ngo mubona amafaranga murarya murjinuze mungagumuga ngo amabyeri umusigaye mwarazanya amata yose
ibitwazanye rero na amafara ahubwo se twazanye iki ko nta kintu nabo ngiye nabwe nose naye pazanye neza umva umuntu wabivuze n'umuntu utekereza ko ari za imboga nkoranyimbaga zaramuhiriye abona amafara madora abora eh kanyembe bibutsa kwanza ntagarinda shaho nyabuse nyakubagira abagabo urumva nyakubazigira abagabo zino zacu bazita amasoko amasoko ati Aya ni amasoko. Shama ni bu ntagarinda ngewe. Izi ni amasoko bro. Urumva? Iyi ntagarinda. Iyi ni ngenderera. Iyi bayita ngenderera. Nta byeri. Nta byeri ngewe. Reka mbabwire. Ko ndasiramuye wa kintu. Sobona ko mfite indebyiri. Iyi ni iyi. Iyi ni wasake urumva? Ubu ni ubugari. Iyi sanga kwasi. Ariko je ni ibiki afite munatanga icyo afite bro Yegora uzerekana ubwenge ntabwo ufite niki niki fasha yego sinayigibande ndabana rero abantu bajya batumwanya wabo bandika ngo mama wa pampe na rugero atanga ku rubyiruko rwanda rwejo ese abo bazaje bakarutanga ubundi babura iki ngo umva nubona riza kuri social media mvuga ngo ndi mwiza ukabona sindi mwiza niba uri mwiza vaye ubigaragaze vime mu nzira nubona riza rekara nanye ngubwire mwana ukavuga ati bira bintu riza byina nibi mama papa na rugero rweza atanga ngewe mvuga abafana banje bwanje baranyemagara akambwa ati turakwema turanagukunda watugana none muye n'umukobwa w'ikintu naho kora hangamite mbabwira ikintu naye nibagi uranye kureba urumva babangatse umufana wanje wese umpamagara waba uri mu Rwanda waba uri hanze waba uri mu cyegihugu waba uri mwiza waba uri mubi waba umeze ute waba uryoshye cyangwa ubishye niyo waba uryoshye cyangwa kandi ubishye none sage cyangwa mwanukuru umufana urumva Anje nkwibutse uryoshye cyangwa ubishye ariko mu pampuganisha kuri ibyo bintu cyane ikoshye umufana wanjye Yesu mpamagara akambwira ati riza ndagukunda cyangwa namwe mujya mundemera mwe none abantu bajya bandemera ariko mpapa wari uzi ko riza kera yari umuzungu zayo yari umuzungu zayo ese abazungu zayo ko ari abantu wakintu oya yazunguzaga ikibuno zunguzaga ikibuno none nawe wakize wagiye ku kizunguzwe wagiye kumukizunguza warakimuzungurije Wagiye nubona akimuzo. Nese nabwo yabikoraga kumugaragara. Wagiye nubona abikora. Iyo uvuga ngo niko nabigenza. Ahubwo ngize ngo azunguza ikinyuma azunguzaga ikibuno. Umuntu azunguza icyayi cye yaranguye. Ubwo yari umuzunguza. Cyera yari umuzunguza yarakizwa. Umva. Umuntu arunguza icyo azunguza icyo yaranguye. Umva wangu. Kizunguza ibyawe ratako nago waranguye. Fata we kureba rero mama wapa nukuvuga ngo wowe umuntu uruta imyaka umugira inama yo kuzunguza tu none se kuvuze ngo cyaje kuba ndi kumwe na mama wapampe kandi ko numba arakizunguza uko ubu ngubu ndi kumwe na mama wapampe naho bitaniye no kuba nice indi nge nyine mfite umutwe wanjye ni wowe wigira inama yo gusara kandi nawe niho yanyerekeje wazo hagomeza rata nago nagukurayo wari wakizwaho wenda riza yakijijweho turabimona turabibona Ese gukizwa ubundi gukizwa n'ikibuno sobanurira kuva mu byaha zakizwe kurya kuva mu byaha zakizwe kuvuga zakizwe kunywa muswa we rero nzakizwe iki kuva ukava mu byaha kandi baranditse kuva mu byaha nibyo bwe niko kujijuka kuva muturage urazi se yebya witeka amaze kubinkura ari amaraso yamenetse yabinkuyeho Witeka ne mungire wanje sinzakene n'uzakende muri Yesu kuko nabikunze cyane mushobora kuba Bibiliya muyizi nubwo abantu wenda babacira imanza kandi muri Bibiliya muri y'indirimbo y'Imana muretse gatuse mvuga igihe umutingi tuba Yesu yaravuze ati mukomere mushikame hatagira utege oh irubavu mukomere mushikame hatagira utege isundi kandi koko iryo jambo ryo muri Yesu yavuze ngo icara hariya mwana dusoze iryo jambo icara hariya dusoze yavuze ngo igihe umutingi tuba ngo abantu bakomere ntagire utigisa ntabwo batigita mana niru bafu abanye ari watigishije umva se umva se Yesu ajya gutanga
yaravuze ngo Eloi Eloi. None se. Sorezo. Umva nyine. Yaravuze ngo Eloi Eloi. Natwe rewe dije wujya kuduteranya na Yesu. Ntago tugiye gutanga. Ntago kucupinga Imana cyane. Ntago nyipinga n'unanye. Cyangwa uri umupfumu. N'unanye uri amagaba ntago pinga uwiteka. Nasuraje n'uvuga. Ari kubitekereza. Yaravuze ngo Eloi Eloi. None suraje ngo turi kumusaraba se ko yavuze ari kumusarangiye niho ndi ye mama papa ntago ndi kumusaraba ndi imbere ya kamera ngiyi ntago ndi kumusaraba gaceze ko mwara wamvuga ijambo yose yavuze ngo narwo natinyuka kurivuka ko yaragiye kumpfira se ubungiye ngiye gupfirana ndanakwiyamye gaceze ngi byivugira tuva amazi yuzu igikoresho mana ahubwo amazi yuzu igikoresho kadi mana ni kadi enda amazi yuzu igikoresho umfashe yakanuje ati timurabeho Agirute gisune Yego Utwaye n'ubugoro ariko Yego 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 Sawa rero mwakoze da Mwakoze na